umugabo arigira yakwibura agapfa. Uwo ni Kizito Mihigo nanone uturirimbisha amagambo meza, amagambo atuzamurira morale, amagambo atuma twimenya, amagambo atuma twishakamo uriya mujinya mwiza. Ngo utari umurandura nzuzi, urumva kurandura inzuzi nyine warandura inzuzi ukazarya iki? Umujinya umurandura nzuzi no mujinya mutindi, mujinya mwiza. Yego rwose yo yibuza arapfa nibyo. Reka nongere mbwira bampamagara kuri aya masaha rwose baba bibagiwe ko mbafite gahunda y'ibiganiro. Ntawemerewe kumpamagara guhera saa 12 kugera saa 1:15 z'umugoroba. Bavandimwe rwose mubyumve, mujye mwihangana, ndimo mpamagare kuri aya masaha na ya Rwanda, aya masaha nta kuyakoramo. Reka nongere nisuhurize rero bavandimwe mwabonye akanya mukamuje muri iki kiganiro urugendo rw'impinduramitegekere, mukaba mwaje muri benshi nanone kuko bisanzwe nkabibashimira. Ba Mikayeli rwose bahageze kare, ba Yoweri Museveni nababonye, ba Kloklo nababonye, ba Jones, ba Masanja, ndabasuhuje, mugira amahoro kandi mukomere cyane. Nababonye rwose ikiganiro mwakitabiriye, ba Biguta, ba Biggs nababonye, ba Mushombokazi, Ashanti, Biggs nakubonye, na Alindagije Imana nakubonye, na Karekezi, Just Safe ntiyahabura ndabizi neza. Mucambokazi komere African Now, 2K nindari noneho ko 2K yana mahoro nubu 2K kabiri ka. Ego bavandimwe nababonye ko mwabyitabiriye, Isaac, James, Anna, yego mukomere Kamisi ntiwahabura n'ibitekerezo byiza umaze ibintu utanga. Angie komera, Andre Gakwaya na ukomere cyane. Fred ntibumva ndagusuhuje, mukomere ba Ruvina nababonye, na ba Nadine nababonye, na ba Nelia, yego mbo ari naitwe David komera cyane, nawe Ravi, ndabasuhuje. Steven ndagusuhuza. Urukira Mukaso TV, how are you? Kare wamfashije na natanze gahunda nabi. Urukira Mukaso TV amazina aragwira rwose, bazajya mwita Mukaso TV basi. Kare nibeshye ku isaha uranyibutsa, wagize neza cyane, byari kuyobya abandi. Wakoze cyane Mukaso. Fred ntibumva komera, Louis, yego Jeanne urandi wangere. Jeanne ni first lady uriya nakubonye. Jeanne first lady komera rwose cyane, nizeye kumeze neza aho ngaho muri Norvege. Nadine Mabombi, Valentin nakubonye, Valentin na Fred ndibumva mubonye. Bon bavandi ndabona mwitabiriye iki kiganiro. Ikiganiro ni cyiza, ikiganiro gifite akamaro. Iki kiganiro insanganyamatsiko yacyo mwayibonye. Insanganyamatsiko yacyo ni intambara yo kwirukana inkotanyi ngiyi yaje kandi zarangirira Kigali. Bunumva ko iyo titre irakabije imeze ukuntu. Muri iyi minsi twakomeje gusengana n'abafite ya gahunda gusenga iminsi 30, tubona ubuhanuzi, ariko so ubuhanuzi gusa, dusoma amakuru, dusoma amateka, twibuka byinshi. Noneho biza gutuma umunsi umwe muri iyo gahunda yo gusenga mubwira abavandimwe nti ngira icyo mvuga ku mpozo muri Kongo. Nagomba kuzazitegura ikiganiro cyihariye, kandi none nzabikora ko hari abaminsabye, nzabikora rwose ikiganiro cyabo cyihariye. Ariko sinzi akantu navuze ku ntambara, noneho bihangayikisha bamwe. Barambwira bati padiri ibintu wavuze ko byateye impungenge, se wabisobanura neza kurushaho tukamenya ibyo ari byo. Nejo babimbwiye rwose mbitabira vuba kuko n'ubundi igihe cyari kigeze cyo kugira ngo tube twagirana ikiganiro nk'iki ngiki. Maze rero bavandimwe, ikiganiro rero cy'iyo ntambara byifashe bite? Se hari intambara ziriho ntaziriho? Abahanuzi barahanura, ariko se iby'abahanuzi tugenere ese bimeze gute, byifashe bite? Mwenda baganiriza baza kitari bunatinde cyane ikiganiro cy'uyu munsi, ariko kuki mvuga ko intambara igiye kuza yo kwirukana inkotanyi muri Kongo, noneho iyo ntambara ikarangirira Kigali. Ibyo nibyo abantu batiteze kuko bazi ko Kongo yakomeje gufata ko Kagame nyakwigendera yakomeje afashwa na communauté internationale, afashwa n'abanyamerika, afashwa na Kongo, ko yidegembye hari uko yishakiye, yica uwashatse akiza uwashaka. Benshi nuko bikimeze mu mutwe, bakumva ubuzirahereza uko bizagenda. Abo ngabo ngira ngo nibo wenda bakeneye ikiganiro nk'iki ngiki kugira ngo babwire ngo burya ibintu birahinduka.
abapadiri bajya bavuga neza ngo ibihe bihora bisimbura iteka. Politike internationale rero, politike mpuzamahanga iteye ite, ikora ite, irareba iki muri kariya karere kacu, byifashe bite muri iki gihe? Politike mpuzamahanga bivuga iki? Politike mpuzamahanga murabona ko u Rwanda si cyo gihugu cyonyine kiriho, nta nubwo ari akarere k'ibiyaga bigari gusa, Kongo, Burundi, Tanzania, Uganda n'u Rwanda aribo bonyine babaho. Ibihugu ku isi hose birahari ku migabane uko ari 5, byose bigira ibintu bihuriraho, cyane cyane ibihugu by'ibihangange ku isi akaba ari byo biyobora politike mpuzamahanga, akaba ari byo byerekana icyerekezo cy'ibikorwa bizakorwa, amahoro azaremwa, intambara zizavuka, ibisubizo bizaboneka. Ibyo ngibyo mwese mumaze kubimenyera ku bihugu bya rutura ari ukubihozaho ijisho. Icyo mwagomba kumenya, icyo twese twagomba kumenya tukajya twirukana tunakibagirwe, nuko politike internationale cyangwa se politike nyine mpuzamahanga iyoborwa n'inyungu z'ibihugu. Principe nimwe ziyobora, principe nimwe, des intérêts des nations. Buri gihugu, Ubufaransa, Amerika, Bwongereza, Bushinwa, Uburusiya, buri gihugu cyose giharanira inyungu zacyo mbere na mbere, guhera kuri ibyo bihugu binini kugera ku duhugu dutoya. Kugira ngo uduhugu duto nk'u Rwanda, ni agahugu gatoya nubwo kazamura intugu cyane, ariko ni agahugu gatoya. Ibihugu byose biharanira inyungu zabyo, nta wabyibeshyaho. Nta bihugu by'abagira neza biba ku isi, nta bibaho. Kuvuga ngo kiriya gihugu n'abagira neza bacu ni uburyo bwo kuvuga nyine, nabwo tuzi icyo bisobanura, ariko nta gihugu kikiraniye neza kibaho. Igihugu buri gihe giharanira inyungu zacyo, noneho kikishakira inshuti, kikishakira rizariye, kikishakira n'abanzi, kuko ari igihe gikenera kurwana kugira ngo kigere ku byo gishaka kugeraho. Ariko mumenye ko akantu k'ingenzi ni uko igihugu cyose, cyane cyane iby'ibihangange ku isi, biharanira inyungu zabyo. Politike yabyo rero muri iki gihe ishingiye kuki? Habayeho intambara nyinshi mu mateka. Hari igihe abantu bigeze kubaho barwanira umuriro, kugira ngo babone umuriro, kera cyane, kuko umuriro wari ikibazo. Bukeye kubera ko abantu bari bakiri batoya batangira barwanira abagore kugira ngo bororoke, bagatera ahandi bagiye kwiba abagore n'abakobwa. Bukeye bajya kurwanira amasambu, kuko bashaka kwagura no guhiga no guhiga byose, bajya kurwanira amasambu. Ariko ntabwo tukiri muri icyo gihe. Hakurikiyeho intambara zo kurwanira les matières premières, kurwanira zahabu n'ibindi byose bitanga ingufu. Iyo ntambara iracyakomeza. Les matières premières ni ingenzi. Ibihugu bifite zahabu, bifite amabuye y'agaciro, bifite amashyamba, bifite inzuzi, ibyo bihugu byo biracyashakishwa. Ibyo bihugu na Kongo iri muri icyo, ni ibihugu abandi bagishaka kugira ngo bajye kwiba, bajye gusahura ayo mabuye y'agaciro n'izo matières premières. Ikindi abantu barwanira muri iki gihe ni uguharanira amasoko y'ibicuruzwa baremye mu nganda zabo kugira ngo bagire amafaranga. La guerre économique. Intambara z'iki gihe ni iz'amafaranga, ni iza ekonomi, ni iz'ubutunzi, nta kindi. Nta bakirwanira abagore bari ku isi hose, aho abashaka bajya kubareba. Nta bakirwanira umuriro tuzi kuwukora, nta bakirwanira amasambu cyane, kereka amasambu arimo amabuye y'agaciro. Mumenye ko ubu ngubu intambara zibaho, nta ntambara y'ubuntu gusa abantu bagiye kurwanira demokarasi, abantu bagiye kurwanira les droits de l'homme, ibyo ntibikibaho, nta bibaho. Iyi ntambara ziteye zirose, ziri mu bihugu by'ibihangange, mumenye ko inyuma yaho hari ibihugu, haba hari ubutunzi bagiye kwiba muri ibyo bihugu, gusahura, cyangwa se bari kurwanira amasoko, control y'amasoko. Politiki rero internationale ku gihugu cya Kongo nabyo naho ngaho ishingiye. Igihugu cya Kongo buriya niko kaga dufite muri karakarere, niba mutari mubizi. Niko kaga dufite muri karakarere. Intambara zose ziba muri karakarere zerekeza Kongo. Kubera iki? Muri Kongo hari ibyo bagomba kwiba, hari ibyo bagomba gusahura. Ndabivuga ku mugaragaro, nta n'ibanga ribirimo. Nta rwose Kongo nicyo kibazo, nicyo gihugu gikize ku isahara, ariko nicyo gifite ibyago kubera ubukungu bwacyo. Murabona abakongomani ukuntu bibereyeho, murabona ibibazo bahura nabyo, ariko sibo gusa, natwe duturanye nabo nyine, natwe tugomba guhura n'ibyo byago, kuko inzovu zose ziza kwarwanira ibihugu byose byo ku isi, cyane cyane by'ibihangange bikeneye Kongo, birifuza Kongo. Niyo bitayibona byose birifuza buri cyose agace. Ngira ngo hari n'abatangiye kugura amasambu, ngira ngo Abashinwa hari ibice bagiye bagura, akaza akagura isambu, akayihinga, ariko ubutaka akajya bwikorera, akabushyira mu ndege bukagenda, ntimumenye iyo bucya. Iyo bacukuye umuhanda, iyo bagize amahirwe yo gucukura umuhanda, ibitaka bacukuye mu muhanda muzabicunge neza, babikubita mu ndege bikagenda. Mu Bushinwa hari ahantu bahinga neza ibihingwa bihingwa muri Kongo, kuko ubutaka barabujyanye babushyira ahantu kugira ngo ibyo bihingwa nabo babireme. Sinirwa ntacyo mfa n'Ubushinwa
Ubushinwa ni igihugu kizi kwirwanaho, Ubushinwa ni igihugu nacyo gishakisha nk'uko ibindi bishakisha, nacyo giharanira inyungu zacyo, ndetse kibikora cyane kurusha ibindi kuko kiritanga rwose cyane, ndetse cyo kikaba kitajya no mu ntambara. Ubushinwa ntibujya mu ntambara, ntawe bujya burwana, nibura ku mugaragaro bwigendera bukeya, ndetse iyo bwari buri gukora ahantu intambara zikarota babwigendeye bukazagaruka intambara zararangiye. Ibyo ni ibindi sibyo natekereje kubaganiraho. Icyo nashaka kubabwira no ku gihugu cya Kongo, ibihugu byose byo ku isi biragikeneye, biragishaka kugira ngo bijye kugisahura, bijye gusahura buriya bukungu. Nta gitangaza kirimo, ntitwaririra kuri ibyo, niko kuva kera ibihugu bisanzwe bikora, cyane cyane by'ibihanganye. Intambara zose Abafaransa bakoze kenshi bazikoraga kubera ko amakesi yabo arimo ubusa, isanduku irimo ubusa, bakajya gusahura abaturage. Ariko si Abafaransa gusa, n'Abongereza nuko, n'Abanyamerika nuko, ibihugu byose by'ibihanganye niko byarwanaga. Mu minsi ishize twabonye n'uduhugu dutoya twinjira mu ntambara z'igitangaza, ubwo nabyo twakumva icyo zishaka kuvuga. Intambara rero zo muri kariya karere zabaye muri kariya karere iwacu twagiye tugira kenshi ngo nitwe turi kurwana, kandi yenda ari abandi bari kurwana, turabigaruka mu kanwa. Nari maze kuvuga rero bya politique internationale muri rusange, kwiharanira inyungu z'ibihugu, ikabiharanira cyane cyane les matières premières n'amasoko muri iki gihe. Hanyuma politique internationale kuri Kongo ikabigaragara nayo ko ibihugu byinshi byifuza kujya muri Kongo, kandi nta kindi kibijyanyeyo ari ugusahura imitungo ya Kongo, ari gusahura amabuye y'agaciro, ari amabuye akoreshwa mu matelefone, ari amabuye akoreshwa muri za computer, ari amashyamba yo muri Kongo n'ibindi. Kongo ifite ubutunzi bukomeye cyane. Reka mbibutse ko Kongo yitwaga mu gihe cya colonisation itigeze iba koloni y'Ababiligi, yitwaga umutungo bwite w'umwami w'Ababiligi. Kongo ari umutungo bwite w'umwami w'Ababiligi, yavomagamo uko ashaka. Icyo cyo ni amateka maremare, uwabijyamo bwakwira bugacya. Icyakora Kongo niyo yubatse Ububirigi tubona uyu munsi, ibyinshi butunze bwabyinjiye muri Kongo. Ibyo nabo barabyivugira, sinjye bibavugira. By'umwihariko nagira ngo uyu munsi uyu mugoroba turebe politike y'igihugu cyaje bitinze cyitwa Amerika. Amerika irashaka iki muri Kongo? Amerika irashaka iki muri Kongo? Ubu ngubu politike igezweho kwitegereza kurusha abandi bose, n'ubwo ibihugu byinshi biriya, Abafaransa bariya, Abongereza baragerageza, Abarusiya baragerageza, Abashinwa baragerageza, ariko Kongo nako Amerika muri Kongo ihafite umwanya ukomeye, kandi irashaka umwanya ukomeye. Nigeze gutumirwa mu nama mu mwaka wa 2015, ngira ngo niba ndikwibuka neza. Iyo nama yagomba kubera muri Virginia ni muri Etats-Unis. Noneho hari abantu b'inshuti b'Abanyekongo bambwiye bati ariko padiri we kumaze kugaragara kuri muri politiki y'Abanyarwanda, wakwize mu nama yacu ko tugiye gusinya kuganira ku masezerano n'amasezerano yasinywe hagati ya leta ya Virginia na Kivu. Ayo masezerano nagerageje kumenya ikirimo, nsanga ari amasezerano akomeye cyane, bayitaga generage ko n'amasezerano akomeye cyane, harimo za projet z'imihanda, projet z'amashuri, projet z'ubworozi, projet z'ibibuga by'indege. Mbese ari nk'igihugu gisa n'ikigenga, Etats-Unis igendeye kuri leta ya Virginia ubwayo bashaka gufasha. Kari agace bari baragafashe nk'akabo, bashaka gukontorora, bashaka kugenzura kugira ngo bagateze imbere. Ariko namwe nyine murumva ikindi kiri inyuma, nuko nyine byanze bikunze si ukukashyiramo imihanda gusa no gushyiramo ibibuga by'indege. Ubwo icyo gihugu, iyo leta yahashakaga nayo yari hafite inyungu. Ibyo nta banga ririmo, nta banga umuntu yaba amenye rwose avuze ko Kivu bayishakaga. Ndetse icyo gihe byagaragaraga ko hari n'ahandi bigeze kumbaza icyo kibazo mu bategetsi bahariya, bambaza icyo kibazo, bambaza uko mbitekereza icyazana amahoro mu karere k'iwacu, niba kurema igihugu kigenga cya Kivu ari byo byazana amahoro iwacu, cyangwa se niba hari ukundi bitekereza, cyane cyane byari kuvuga ya politique d'intégration isanzwe, d'intégration régionale, kuko twabaga muri CPGR, Abanyarwanda, Abarundi n'Abakongomani bagahura muri uwo muryango kugira ngo bakore intambara, kugira ngo barwane, ahubwo bagasaranganya kandi mu mutuzo. Ntabwo niko mbabwira icyo nasubije, sinzi n'icyo bifuza ko mbasubiza, nabisubije uko mbyumva icyo gihe, ariko bikagaragara ko bafite igitekerezo cy'uko bashaka kubigenza hariya. Mu by'ukuri muri icyo gihe wabonaga ko wenda Abanyamerika bifuza ko habaho igihugu kigenga, kuko gukontorora Kongo yose bigoye, ariko nibura Kivu abantu bakaba bayikontororayo, wenda bakayiteza imbere ko babyumva, bakazana umutekano, yenda bakabona nuko niba hari inyungu zihari nyine nazo abantu bigirira akamaro. Nuko nabibonaga icyo gihe. Nkaba ntekereza ko ari nako u Rwanda rwakoreshejwe cyane, u Rwanda rwa Paul Kagame. U Rwanda rwa Paul Kagame
rwakoreshejwe mu guteza akaduruvayo hari hakurya muri ubwo buryo kugira ngo Kongo isahurwe kandi Kongo ibe yarema igihugu kigenga muri Kivu, habe hari mu gihugu kigenga muri Kivu. Ibyo byagiye bivugwa kenshi, hari mite mwumvise yitwa mite ya Empire Hima, ibyo sinirwa mbijyamo sinzi aho bitangira naho bigarukira, ariko icyagaragaye nuko intambara zabaye hariya guhera muri 1995 ari intambara zikomeye cyane, intambara zisha abantu benshi cyane, intambara zaje kuvamo ya raporo yitwa mapping ivuga ndetse ko habaye genocide. U Rwanda rwari ku isonga y'izo ntambara, nubwo atari rwo rwonyine rwagiyeyo, na Uganda yagiyeyo, n'u Burundi bwabigizemo uruhare, ariko intambara zari zitwitse akarere kose, ubona u Rwanda ruri ku isonga. Abakuru b'ibihugu ba mbere bigeze kubazwa ikibazo, Perezida Kayibanda turabizi ko yigeze kubazwa ikibazo cyo gutanga ikibuga cy'indege mu Bugesera, Habyarimana yigeze kubazwa ikibazo cyo guha Abanyamerika ikibuga cy'indege mu Bugesera, uko byagenze barumupfa. Icyakora ngira ngo Kagame mu minsi ya nyuma yaremeye kugitanga, ndetse yatanze ibirenze ikibuga cyangwa se sinawe bitanze ntiyaranakiriho yenda. Ariko wabonaga u Rwanda rugiye gukoreshwa guhera muri iyo myaka, u Rwanda rwemeye gukoreshwa mu guteza akaduruvayo mu gihugu gituranye cyo muri cya Kongo, kugira ngo bakore ibyo bita balkanization, do igihugu bagice mu igice kimwe, cyane cyane igice cya Kivu wenda kizabe mu igihugu kigenga bashobora gukontorora. U Rwanda rero rwarakoreshejwe cyane, rwagiye y'icyo gihe rwigeze ruvayo. Ibyo bavuga byose, Abanyarwanda, ingabo z'u Rwanda ziracyahari, ingabo za Paul Kagame ariko ariko tuzita ziracyari muri Kongo, zagiyeyo zikorera bazitumye, ariko nazo zikorera, nazo zisahurira ibyo basahuye mu Rwanda. Ubwo bazatubwira aho babishyize, kuko ndabizi ko umunsi umwe Kongo izabitwishyuza byanze bikunze. U Rwanda rero rwarakoreshejwe muri Kongo, zira ntambara rwarakoze rugera Kinshasa, kugeza igihe rushyigikira Roberion ya Kabila, kugeza ifashe ubutegetsi, kugeza igihe bafashe umunyarwanda akaba chef d'état major w'ingabo za Kongo. Uwo muntu yabaye na chef d'état major mu Rwanda, niwe wenyine mu mateka wabaye chef d'état major mu bihugu bibiri, witwa James Kabarebe. Bigaragara rwose ko u Rwanda rwagize uruhare rukomeye mu byabaye muri Kongo, ndetse muri zira ntambara zamennye amaraso cyane. U Rwanda rukaba ntaho ruzabihakanira, nabwo u Rwanda rwa Paul Kagame bakaba ntaho bazabihakanira ko batabigizemo uruhare. Reka twongere twumve ka karirimbo ka Kizito katubwira ngo umujinya mwiza buryo ufite ukuteye, umujinya mwiza uri kuzamuka mu mitima ya benshi, umujinya mwiza uri kuzamuka no mu mitima y'Abanyekongo, uri kuzamuka no mu mitima y'Abanyamerika. Sinzi niba ku ruhande rw'u Rwanda hari aho umujinya mwiza uri kuzamuka, ariko umujinya tugiye kureba icyo ugiye kudukorera muri iyi minsi. Tugahangana n'ibibazo tukishakamo ibisubizo. Ubu rero Banyarwandakazi munyumva muri kano kanya, nagira ngo mbabwire ko politiki ya Amerika kuri Kongo iri guhinduka cyane. Ubona ko muri iyi minsi hari ikintu bumvise gikomeye cyane, ntabwo bagishishikajwe no gufata Kivu yonyine ngo ibe igihugu kigenga, ahubwo ubona noneho bizeye ko na Kongo yose bashobora kwikontorora. Kuko ni ikibazo cya control. Ubona ko na Kongo yose bashobora kwikontorora, ubutegetsi buhari bugomba kuba bwarakoze akazi bukabibumvisha. Mu gihe Kabila we yashakishirizaga cyane ku ruhande rw'Abashinwa, perezida mushya we ubona rwose yarakoze foro cyane muri diplomasi ye, ku buryo bisha Abanyamerika ko badakeneye kunyura i Kigali kugira ngo babone ibyo bashaka muri Kongo. Ubona ko kazi yaragakoze. Hari abantu bagira ngo uriya mugabo ni umuswa, mu by'ukuri ntabwo ari umuswa. Ntabwo uriya mugabo ayobewe ku rukundo rw'igihugu cye, ubona hari ukuntu akora ku buryo bwe, nibura yakoze ibishoboka byose agenza make kugira ngo batamuhitana, haba iwe haba ku ruhande rw'iwacu, kugira ngo batamuhitana. None aracyariho kandi akomeza gutera agatambwe gato, ubona afite icyo ashaka kugeraho. Mu masezerano yagize rero igihe yiyamamazaga, harimo isezerano ry'uko azagarukana umutekano, azazana umutekano muri kariya karere ka Kivu. Iryo sezerano ntabwo yigeze arivaho, yakomeje gushakisha uko abyumva, akomeza gushakishiriza ku ruhande rw'abateraga akaduruvayo, agerageza kumvikana nabo, ukabona hari ukuntu asa n'uwenda kubigeraho. Ibyo ari byose iryo sezerano rigiriye Abanyekongo, kandi akaduruvayo kari muri Est n'ubundi kari muri Kivu, biragaragaza ko ako kaduruvayo amaherezo kazabona igisubizo. Intambara zirahari muri Kongo n'ubundi, muri Est zirahari, ariko afite ukuntu agiye kubigenza. Ntabwo ndi bubabwire menshi cyane, ariko byinshi namwe murabyibonera. Murabona nk'iyi some imaze iminsi idakorwa, isome y'Igoma.
ihuza biriya bihugu ngo intego yayo kwari ukugarukana umutekano muri kariya karere ngo bikagenda ariko kukwirukana imitwe yose bita force negative ikava hariya. Iyo mitwe irimo abanyarwanda, irimo abarundi, irimo abanyekongo, irimo abanyayuganda, nibo cyane cyane bavugwa, ariko n'abanyekongo mumenye ko barimo imitwe myinshi y'abanyekongo iteza akaduruvayo hariya. Perezida Felix Tshisekedi yari yavuze ko abo bantu rwose azabaneutraliza, azakora uko ashoboye abo bantu bagahagarika ubugizi bwa nabi, noneho hariya hagasubirana umutekano. Hari ibikorwa byagiye bikorwa, hari ibitero byagiye bikorwa ngo bariya bahuriyeho, agafata n'ubundi abateza akaduruvayo, ndavuga ngo u Rwanda rwashyigikiye imitwe myinshi yagiye ivuka, muribuka ibya M23, muribuka imitwe yose yagiye ivuka ari u Rwanda ruyishyigikiye, sinirwa ngisubiramo, bagafata u Rwanda ngo narwo ruje kubungabunga umutekano, rukagaruka kubungabunga umutekano handi rwagabye ibitero rukica abantu, atari n'impunzi z'abanyarwanda gusa rukindagura, ariko n'abanyekongo barimo kandi abanyekongo barabizi, ugasanga birimo ikibazo. U Burundi ntacyo nirwa mbuvugaho, Uganda nayo ntacyo nirwa nyivugaho, ndigumira ku Rwanda gusa. Noneho buriya buryo bagerageje bukaba bwaragaragaje ko mu by'ukuri kuri ibindi byaha byinshi cyane akaba nta nicyo bugeraho budateze kuzana umutekano, cyane cyane iyo Kagame yambutse agiye muri Kongo agiye kuzana amahoro, bazi icyo biba. Muri iyi minsi biragaragara ko ari ikintu giye guhinduka gikomeye cyane. Icyo kintu kigiye guhinduka, ikibazo barakibonye. Ikibazo ntabwo bazirukana force negative bakoresheje des états négatifs, bakoresheje u Rwanda ruza kwica abantu, ahubwo dore intambara zigiye kuvuka. Noneho intambara kugira ngo bahagarike intambara burundu hariya muri karakarere barabyumvise, bagiye kwirukana abanyarwanda. Mwacyumvise abavandi, kugira ngo Kongo igira amahoro, Kivu igira amahoro, umwanzuro warafashwe, icyemezo cyarafashwe, u Rwanda rugiye kwirukanwa bidasubirwaho muri Kongo. Iyo bavuze mu Rwanda rero kumvikana iki? Abantu bahita batekereza bene wacu mu mashyamba, bo bita FDL, abo bagira gute? No, ntabwo ari bo bagiye kwirukana. Bagiye kwirukana inkotanyi za Paul Kagame muri Kivu, kandi ku buryo budasubirwaho. Kagame yageze gushyigikira M23 batabishaka bayishwanyaguza mu minsi nk'ingahe, mwarabibonye uko byagenze. Ubu ngubu ibigiye kubaho biruta ibyo twabonye. U Rwanda n'ubu ntagiye rutamye ruba muri Kongo, ntagiye rutagize ingabo muri Kongo, n'ubu ziriyo ziracyakora amadega, zirakiba. Rwanda rugiye kwirukanwa muri Kongo, abazaba bagambiriwe ni FPR. Umwanzuro rero wafashwe ejo bundi wo kuvuga ngo reka bongere ngo basenye ngo ya mitwe, niko byitwa, ariko iyo mitwe mu by'ukuri ni abanyarwanda bagiye kwirukanwa muri Kongo bahereye ku ngabo za FPR. Inzira bizanyuramo niteye ikibazo, kuko amaherezo abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bashobora kuba kubitikira bose bakamererwa nabi. Abanshishikaje kurusha abandi abanyekongo nizeye ko bazamenya kwirwanaho bakavuga ko bari iwabo. Abashishikaje kurusha abandi ni impunzi z'abanyarwanda. Impunzi z'abanyarwanda ziri muri ayo mashyamba zakomeje kwicwa urusorongo w'urubozo kugeza no kuri iyi saha, zishobora kongera kuhahurira n'akaga. Niyo mpamvu ejo bundi nabivuze mu ijambo rimwe, bamwe bagira impungenge tudusobanure neza icyo bishaka kuvuga. Intambara igiye kuvuka aho ngaho ni intambara yo kwirukana FPR, ariko impunzi z'u Rwanda z'abanyarwanda n'abarundi mugomba kubyitegura hakiri kare, mukamenya ibigiye kubabaho. Ubushize igihe bagaba ibitero byo kwica bari abayobozi bose batuzi ba Wilson bande, numvise ngewe n'amatwi yanjye niyumviye abantu babwira Wilson babimbwiye nk'amezi abiri imbere, ibintu bigiye kubaho n'agatangaza. Murebaho mushyira abagore n'abana kandi mubyitegure. Igisubizo Wilson yatanze nacyo naracyumvise. Yaravuze ngo turahamenyereye hano, ngo kandi ngo dufite n'abofisiye bakomeye bo muri Kongo batuha amakuru ngo tuzayitaho. Undi arensista aravuga ati nyabune mube mwicumye mwigendere mu mashyamba, cyane cyane abagore baho n'abana mugire aho mubashyira, ibintu bigiye kuba n'ibitangaza. Ndarekera aho ngaho kuko uwo nguwo ntakiriho, wenda namukabiriza kubera ko atakiriho, ariko igisubizo yatanze wumvaga kandi sinamurenganya, adashyikira neza ampleur y'ibigiye kuba. Ntabwo akiriho, byaramuhitanye kandi byahitanye n'abandi benshi cyane kuko twabonye mu minsi ishize. N'ubu rero niko bigiye kugenda ndetse birenzeho. Kubera iki ariko birenzeho? Ntabwo Kongo none igiye kubikora yonyine, abanyamerika bagiye kohereza izindi ngabo muri Kongo, mubimenye. Bagiye kohereza nimubona ingabo z'abanyamerika zaje muri Kongo, mukabona indege zabo zaje, mumenye ko intambara yatangiye. Intambara kandi yo kwirukana abanyarwanda. Ubu ngubu bagiye kwirukana abanyarwanda muri Kongo. Abanyarwanda dore ibimenyetso bibyerekana. Abanyarwanda, abarundi, abagande
bagiye guhatirwa gufungura urubuga rwa politiki wabo ngo bashyireho demokarasi. Ni ukuvuga ko ubutegetsi buri mu kibazo. Nibura ni Burundi bakora amatora, Burundi baherutse gukora amatora, Burundi baherutse guhererekanya ububasha, nibura nabo bafite amahirwe, bafite avance ku bandi. Mu Rwanda kubabwira ngo bafungure espace politique n'abandi babone uruhare no gusenya FPR, kuko FPR ntibishoboye ibyo ngibyo. Mwebuke icyo kizitavutse muri section ya 40 muri cya gitabo cye, avuga ngo FPR est mouvement politique essentiellement extrémiste et dangereux, ayant pour vision d'être un parti unique. No ishyirahamwe rya politiki rivangura bikabije kandi ri danger de mort, uko nabivuga rani atari yakufa, ryica rikaba nta bundi nta imyumvire yaryo, vision rifite no gukomeza kubishyaka rimwe rukumbi, nta gusangira ubutegetsi niko riteye. Ubu rero bari bagiye kurihatira cyane ko bazi ko noneho na Kagame yenda tarakiriho gufungura amarembo byanze bikunze. Ariko guhatira umuntu gufungura amarembo uzi ko atazayafungura, ubwo nyine ubuzi kizakurikira. Ibyo ni cyambere. Aya mashyaka rero donc Paul Kagame nta gihari, nta kiri mu kibuga, bagiye guhatira u Rwanda gufungura amarembo, rutayafungura ikizakurikiraho bazakibona. Icyo ni cyambere gikomeye, ariko si rwo gusa n'ibihugu duturanye, uretse ko ibindi bizi kubyitwaramo neza. U Rwanda mbona ariko rufite ikibazo kitoroshye. Ejo bundi hari ikintu cyabaye gikomeye, twagiye tubona umunyekongo bamuzamuye mu cyubahiro kandi agikwiye kandi yaragikoreye, bamuha prix Nobel de la paix. Uwo ni Dr Mukwege kubera ibyiza yakoze, ariko iyo prix bamuhaye ifite n'agaciro ko mu rwego rwa politiki gakomeye cyane. Mwabonye ko icyaranira ubu kuva yabona iyo prix nta kindi nuko habaho ubutabera muri Kongo. Aharanira ko habaho urukiko mpuzamahanga rucira imanza bakoze ibyaha muri Kongo, abandi bagiye basambanya abagore bakabasenya bakabica urubuzo bakabakebagura bakagira gute, kandi birumvikana nawe nicyo yahereye umudare, nicyo yarwanyeho ko ahamagaza ko urwo rukiko rubaho, ni ikintu cyumvikana. Icyo kirasaba kuzamura ya raporo yitwa mapping yakozwe ku itariki ya 1 z'ukwa 10 mu 2010. Iyo raporo ikabishinja u Rwanda ku mugaragaro na Paul Kagame waruyoboraga ko ingabo ze yayoboraga yatehaga amategeko zakoze genocide muri Kongo, ahantu haguye abarenga miliyoni 6 ndetse 8 z'abantu b'inzirakarengane. Iyo raporo yarasohotse icyo gihe, barakomeza barayikerenza barayivuga bayishyira mu kabati, ariko umuzungu yarangije kwandika agasinya, abatazi umuzungu bajye batubaza twe tubana nabo, arayibika igihe cyagera akayizamura. Ubu igihe cya raporo mapping cyageze, ntabwo ari Dr Mukwege Doni Mukwege ubivuga gusubisaba, na Union Européenne yakoraga itwikira rya Kagame bitwikira. Ejo bundi niyo yasabye Conseil de Sécurité des Nations Unies ko rwose yakora uko ishoboye ikazamura raporo mapping, hanyuma igashyiraho iriya Tribunal Penal International. Icyo bishatse kuvuga ni iki? Nuko mu kanya gatoya Abanyarwanda baratangira gufatwa kutoragurwa, bari abofisiye bacu bigize bakagarara, baratangira gutoragurwa nk'ibihumbi, babajyana he muri iyo tribunal, sindamenya aho bazayishyira. Uko interahamwe cyangwa biswe interahamwe cyangwa bagizwe interahamwe babatoraguye babafata babakuye mu bihugu byose, niko abiwacu bagiye gutoragurwa. Ndetse hari n'umwihariko kuko bo bashobora kutazabatoragura mu mahanga, ahubwo bakabatora mu Rwanda. Mumenye ko icyo gihe cyegereje, kuba bari kubizamura bari kubivuga, mumenye ko regime ya Kagame yarangiye, uretse ko nipfiriye hagati ahangaha, mumenye ko yarangiye. Ni nayo mpamvu intambara ishoboka none. Icyo kintu ntabwo kigenda cyonyine. Iyo raporo mapping batangaze kumva batarayivuze mu myaka 10 nta wayishyigikiraga. Ubu ngo abazungu akabari batangiye kuyihamagarira, bayihamagara ngo ntabwo ari Doni Mukwege wenyine ubivuga, wenda bivuga kubera ko azi ko bishobora kuvugwa cyangwa ko byemewe kuvugwa, ariko murebe Union Européenne isaba ko rwose raporo mapping yazamuka niyo tribunal ikajyaho. Mumenye ko ari ikintu kitoroshye. Ubwo nyine bafite ukuntu bari kubipanga kandi biranumvikana. Ikindi cyerekana ko bifatanye n'amasezerano u Rwanda ruherutse gusinyana n'ingabo za Amerika, ruvuga statut ya Amerika. Ibyo twigeze kubivugaho hano. Amasezerano yasinywe na Ministre des Affaires étrangères Biruta. Ayo masezerano avuga ko ingabo za Amerika rwose zemerewe kwinjira mu Rwanda isaha n'isaha, zikinjira zifite ibikoresho bya gisirikari, ntagire uzikontorora, zigatumiza ibikoresho, zigatumiza ibintu, zigakora ibyo zishaka, zanakora ibyaha ntagire uzicura urubanza. Ayo masezerano twayavuzeho, Ministre des Affaires étrangères w'u Rwanda yarasinye. Biratangaje ko ayo masezerano
Paul Kagame twavuga ko ashyigikiwe n'abanyamerika atigeze ayasinya mu bihe byashize, akaba asinywe muri uku kwezi kwa gatanu k'uyu mwaka. Ngewe nahise mbibona nk'ikimenyetso kurikije ibyo twari turimo kuganira ko Paul Kagame atakiriho, kuko nanjye ni umukuru w'igihugu ntabwo nasinya ariya masezerano. Nta muntu w'umukuru w'igihugu wasinya amasezerano nk'ariya ngo yakubita aho ngaho gutyo gusa. Ni ibintu bigoye, kereka igihugu kiri mu ntambara, kiri mu bintu bikabije, kiri mu bihe bikabi bidasanzwe, ntawe wapfa kubisinya gusa. Nyamara Biruta yarayasinye ayo masezerano. Rero ayo masezerano avuga iki? Ayo masezerano yerekana ko Amerika ishobora kwinjira mu Rwanda isaha n'isaha n'indege zabo n'ibikoresho byabo, bagafata uwo bashatse bagakora icyo bashatse. Wenda bayasinye bibwiraga ko bari kwifasha, nyamara hari igihe wazasanga nyine bari kurura ishyano, kuko icyo gihe si ubwa mbere igihugu cya Amerika kijya mu kindi gihugu kigafata abantu ndetse kigafata n'umukuru w'igihugu. Mujye mwibuka ibyo bakoreye Noriega, baraje baramuterura bariko baramujyana ngo bajye kumucira urubanza. Hari n'abandi rero benda gufatwa cyane cyane mu Rwanda nibigira za Kagarara, indege zizajya zimanuka zikaza zikabatora zikabajyana muri urwo rukiko. Mubyitege nabyo biriho. Ibyo ngibyo ni ibimenyetso bitari bikeya. Umuntu yakongeraho n'ibindi byinshi byerekana ko ibintu byahindutse, politike yahindutse, kandi ibyo kuvuga ngo baracyashyigikiye FPR byagiye nka nyombere, byararangiye. Ndabibabwiye, abantu bakibeshya ngo FPR rwose ngo barayishyigikiye, ngo babateretse ku butegetsi, ngo bazabagira. Niba baranabategetse bageze kuza kubateruraho, niba barananiwe kwiteruraho. Ni nayo mpamvu tubabwira tuti mwaretse mugafungura espace tukicara tukavugana ibibazo byinshi, tukabyishakira ibisubizo hagati y'abene igihugu, tutarinze kuzwamo n'abanyamahanga baza gufata abantu bacu tukazayoberwa niyo bagiye kuburanira. Ntago bumva, ariko bazumva amatwi yahiye nk'ayihene bihorere. Ntago ari ibyo bikora, ni ibyaha byabo bikoreye n'abariye babo bigiye kubagaruka kubera iki? Ibyaha bakoze muri Kongo ni byinshi, n'ubu bagikora kandi ntibarekeho kubikora, no kuba bakomeza gukandamiza abanyarwanda mu gihugu. Bazabura sutiye y'abanyamahanga. Ubushize nigeze kubabwira ni kugira ngo nyuma ya Kagame abangaba bashyira ubutegetsi ngo ibintu 5 cyangwa 6 badafite, bagomba amafaranga ninde suzongera kuyabaha. Bagomba kuba nibura bashyigikiwe n'abaturage ntibabashyigikiye uko bakandamiza buri munsi. Bagomba kuba bafite igihugu cyo mu karere kibashyigikiye. Igihugu se n'ikiye ko bafunze imipaka byashwanye n'abantu bose. Bagomba igihugu cy'igihangange muri ibi bihugu mpuzamahanga cyabashyigikira. Ni ikihe se bacungiragaho ko Israel yabihakanye, Ubwongereza buricecekeye, Amerika yo byararangiye, ahubwo nigiye kubakorera ishyano. Ndabivuga ku mugaragaro kandi muzabibona. None muragira ngo tugire gute? Bagomba no kumvikana hagati yabo, ntibumvikana. Nibategereze rero baze babatoragure umwe niba nta badashatse impinduramitekerereze, kugira ngo bemere ko dufatanya gukora impinduramitekerereze. Nibura tworoganiza agahugu kacu, nitunaterwa duterwe turi umwe, duterwe dufite icyo dushaka kugeraho, turi guharanira bwa bwiyunge twashakaga, noneho dufatanye gushaka ibisubizo hamwe. Ubwo rero bizasaba nyine ko birwariza. Na Kagame ntagiye ngo badefande, niwe batwikiraga, none ntaho gihari, ibyo birabareba. Ubwo rero ikibazo gisigaye izi ntambara ziratangira zifitiye isura. Intambara igiye gutangira muri Kongo iratangira ifitiye isura, ko batazavuga ko bateye u Rwanda, ko batazavuga gusa ko baje kwirukana abanyarwanda, iratangira ifite iyihe sura. Ahangaha niho mugomba kwitondera, niho dufite impungenge ko ishobora gutangira n'isura y'amoko. Ni ukuvuga abantu batangiye intambara bavuga ngo dushaka abanyarwanda iwacu, icyo cyaba kibaye ikibazo gikomeye, kandi ko bishobora kugenda. Ntidushaka abanyarwanda iwacu, muzabigenza mute? Ko mbona ariko byenda ko mbona ariho biri kwerekera. Niba bavuga ko badashaka abanyarwanda, rero bashobora gutangiza kiriya kintu bavuga ko badashakira imitwe y'abanyarwanda dusanzwe tuzi hari, ariko n'impunzi zikabonera ishyano nyine. None sigiye bavuga ngo bagiye kwirasa, si abana babo n'abakecuru barasaga, si abana badafite aho bahuriye nabyo bahaguye. N'ubundi ko mbona ariko se byenda kumera, bizagenda gute? Bavuze batuguse bakavuga ko badashaka abanyarwanda muri kariya karere, bakagota abantu bacu, twabigenza gute? Aho ngaho niho mpamvu niyemeje kuvuga ibi ngibi ku mugaragaro, kugira ngo tutazongera kumera nka kiriya gihe cyaba Wilson babwirwaga ko bagiye kuraswa, bakabura uko babigenza, bakabura n'igisubizo, kugeza bibaguyeho bakanashirira. Ariko bapfuye ni benshi, turabizi, abahaguye ni benshi. Ubu ngubu ibi bintu turabikemura dute? Ibintu turabikikira dute? Ntabwo ari kubivugira gutera ubwoba, ariko se ubundi utagize ubwoba utari mu gihugu cyawe wazavugira ryari? Nta mpungenge mfite zo kugutera ubwoba utari mu gihugu cyawe. Ubundi se uri mu mutekano mu gihe uri mu ishyamba ritari iry'iwanyu? Ubundi se uri mu mutekano? Ntabwo ari iterabwoba. Ni ukugira ngo dufungure amaso turebe, dutangire twitegura igishobora kutubaho, igishobora kuba ku bacu, bityo mubone uko mubyitegura.
niba bagomba kubatera, niba bagomba gutera, niba bagomba kwirukana abanyarwanda mbere na mbere muri Kongo, ariko siho gusa nimugire muri Kongo bazatwirukana, bashaka no kutwirukana no mu bindi bihugu duturanye. Mubyitegure, mubyitondere, bashaka no kutwirukana no mu bindi bihugu duturanye, tukabura uko tubigenza. Kuko uko tubigenza si no kuvuga hari inzira nk'eshatu cyangwa nyine abantu bazagomba kunyura muri rusange ukundi. Umva rero inama nabagira, ndabwira abene bacu bari muri Kongo, izi ntambara aho nta tuzazicikira. Zigiye kuba zigiye kuba politiki yarahindutse. Ndimo komeza gushyira mu mitwe yanyu ngo buriya ngo ni inkotanyi gusa ziza kudutoragura, inkotanyi nazo bazigiye kuzitoragura. Ahubwo ikibazo nuko bazabatoragurana hamwe nazo, nicyo kibazo dufite gusa, kubera amakosa yazo. Nicyo kibazo. Iyo bivuze inkotanyi ziza kubica n'ubundi byo twari tumaze kubimenyera nyine, wenda abantu bagira nuko birwanaho, ariko ntago ariko bigiye kugenda none. Ntago ariko bigiye kugenda, ni Kongo ifashijwe n'abariye yabayo bagiye kwirukana abanyarwanda bateza akaduruvayo. Mu by'ukuri kigamijwe ni Kagame n'abandi basirikari be, ariko ntibamenya kubavangura ngo bavuge ngo abanyarwanda bamwe basigare ngo abandi bagende, bazabirukana na mwese. Nuko bizagenda. Nkabamona rero mu gushaka ibisubizo ntabwo turagera ahantu twavuga ko dufite ingufu zaba proteje, ntazo dufite muri opposition, ntazo dufite na gusa rwose zaba proteje muri iki gihe. Ingufu zizaboneka iby'ubutegetsi bwa gatsiko kwa Kagame nabwo buvuye, aho niho hazajya ubundi butegetsi. Igihe tutaragera aho ngaho nta ngufu dufite zo kubarengeraho muri, ariko izo ngufu ni nizi nyine zo kubaburira, nazo si ubusa kwaje kubabwira. Nge mbona rero mushobora kubyemera cyangwa mubyemere, mushobora nimwe mu byakira, muzi uko mubayeho, tuzi ko mubayeho nabi, ariko hari inzira nyinshi abantu mu kwitegura icyo ngicyo na mwacyumvise. Abantu bashobora kuba tereka ibyo padiri avuga ntabyo, bakamera nka Wilson bakavuga bati reka tuzabifata uko bishoke, ubwo intambara niza nyine nuko kuyibamo nyine mu ntambara. Si ubwa mbere muzamubaye mu ntambara, muzamenye uko mubyitwaramo. Ariko biranashoboka ko haba hari abantu bafite ubushobozi bwo kuba bagaho bari bagatangira kwigendera handi n'amasasu ataratangira kuvuga, bakigenda no mu kindi gihugu, bagakomeza urugendo pe nkuko twagiye. Bamwe bakagenda bakagera mu Mozambique, bakagera Malawi, bakajya handi. Niba hari abashoboye kwambuka bakava muri ayo mashyamba ya Kongo, bakava muri Kongo, batangira bakigendera rwose, ibintu bitaramera nabi, bagatangira bakigendera handi, bakava aho handi. Abantu ni danger. Politiki ya Kongo yahindutse, politiki mpuzamahanga kuri Kongo yahindutse, politiki ya Amerika kuri Kongo yahindutse. Abanyarwanda mu minsi mike kugira ngo bakemure ikibazo cyo muri Kivu burundu ku buryo budasubirwaho, barirukana abanyarwanda bose. Bityo kwigendera handi rero yabimwe muri solution. Sindi kuvuga ko byoroshye, sindi kuvuga ko byakorwa gutyo gusa, ko abantu babishoboye, ariko mu bitekerezo murebe hari abantu ubishoboye akaba yumvise ijwi ryanjye, akaba wenda yarabifite no mu mugambi, wenda yashidikanyaga, ejo mu gatondo azatangire buke yigendere ahunga aho ngaho, muhabunge mwigendera mu bindi bihugu birimo umutekano, nubwo nabyo ntagaragara ko bitazatwiruka. Hari ikindi gisubizo cya kabiri. Icyo ngicyo ni cy'abantu bashobora kumva nabi, nyamara gihora ari igisubizo. Mu mpunzi igihe cyose byamye bigaragara ko hari abashobora gusubira mu Rwanda bakabaho, n'ubundi abasubiyeyo bamwe barishwe, bagiriwe nabi, ariko abandi babayeho. Hari abashobora kwicara akavuga ati njye mfite y'umuryango, njyewe nshobora kugenda nkaba najya mu Rwanda. Uwo nawe niba yumva yarabisabuganywe muri gahunda, akaba yumva ari ibintu bimushobokeye, yakwigendera buke akisubirira mu Rwanda. Ibyo ngibyo ni abantu batinya kumva ngo padiri ngo nagerayo ngo bakamwica, ngo ntuzamwicishije. We ntabwo uzamwicishije, kuko no muri Kongo yahaba, n'ubundi barahaba, kandi no mu Rwanda ubundi tuzarwana tunasubirayo. Ni hahandi ubundi twagombye kurwana dusubira mu Rwanda, tukazaba no ku butaka bwacu, ariko ntawe nifuriza kugwayo. Ibyo nimwe mwabigera igoragoza mukareba muri ibyo bisubizo byose bidashobotse, nibura umuntu akavuga ati ngewe mfashe iki, nta kundi nabigenza. Gusubira mu Rwanda nayo nimwe muri solution, kuba bishoboye kubumva bajyayo bigakunda. Igisubizo cya gatatu ni igisubizo ubundi benshi bageze kure cyo kwivanga n'abanyekongo burundu, bakaba abanyekongo, bashingiranywe n'abanyekongo, abakobwa bacu barongowe n'abanyekongo. Ibyo ngibyo ni ukureba gusa ko abanyekongo mubana nabo bashobora kubaproteja, kuko bishobora bishobora kuza akaduruvayo bakanabatanga n'ubundi. Ariko abashakanye nabo babashe kwiyentegra, ngira ngo niyo solution iruta izindi bundi, mu gihe nta gihugu turabona gitekanye cyakira abantu. Kubasha kwivanga n'abanyekongo, ngira ngo ku isi hose niko byagiye bigenda. Abarokotse kenshi mu bihe nk'ibi ngibi nababashe kwivanga n'abanyagihugu, bafata ubwenegihugu bwabo, barongorana n'abaho, bagira imiryango aho, ngira ngo nibo bagiye babasha kurokoka kenshi. Icyo nacyo ni igisubizo kitari kibi ndetse cyiza. Igisubizo cya kane
ni resistance yerekeza mu Rwanda, resistance ariko yerekeza mu Rwanda, kuko nibatangira kubagota munoze nyine muzagana nuko organize resistance ariko yerekera mu Rwanda. Mwari bagabo no kurwana utahiwanya ariko ntawe bihatira undi, nta n'ubibwira undi. Ibyo tuzabitekerezaho wenda n'abagomba kubitekerezaho icyo bisobanura n'icyo bivuga kurwana utahiwanya bishaka kuvuga iki, ariko nimwe mu nzira ikomeye. Wenda diplomasi niba bashaka dutaha muri Rwanda, yenda na diplomasi wenda naho yagira se nta kuntu abantu barwana basubira iwabo. Icyo ngicyo cyo ntabwo nagitindaho hano. Ubwo wenda abantu bazakiganiraho mu buryo bwihariye, ariko ntimugire ngo abantu batekereze icyo byaba bisobanura kurwana dusubira iwacu bishaka kuvuga iki. Ibyo ari byo byose intambara igiye kuza irareba abanyarwanda bose, nta vangura ry'amoko rizaba rituriho. Tuzakubitikira hamwe, murabeshya, tuzakubitikira hamwe. Bazaturasa twese, ntibazavangura inkotanyi n'abatari inkotanyi. Ni nako kaga kacu nyine nawo muvumo wacu. Umunyabyaha n'utari umunyabyaha tuzakubitirwa hamwe. Nkabonye rero ngo impamvu mbakoze ikiganiro nk'iki si kugira ngo ntere ubwoba, no kugira ngo nyabone nakwifuza ko ibyo ndi kuvuga bitaba biso. Nakwifuza ko ibi ngibi koko batadukoraniraho ngo baturasira abantu, bongere baturasira abantu. Ariko nyamara twarabibonye muri iyi myaka 30 ishize, inshuro byabaye ni nyinshi. Abantu bakadutererana, nawe twizeraga ko bashobora kuba bari bakadutererana, abana bakatikirira, ababyeyi bakatikirira, abantu bagapfa. Si ubwa mbere bitubayeho. Ko byakongera kutubaho sagatangaza, cyane ko ibihugu biharanira inyungu zabyo, niko twatagiye tuvuga. Kongo iharanira nayo inyungu zayo. Igize amahirwe bakayiha proposition ko bashaka kugarura umutekano w'abanye Kongo ntibongere gupfa, kabone niyo abanyarwanda bose batikira bakarangira, Kongo ibyemeye ntabwo yaba yibeshye, kuko Kongo iharanira inyungu zayo. Ntabwo ihangayikishijwe rwose, nta musonga ifite wo kudasinzira uko abanyarwanda bagirirwa nabi ariko bari kubavira mu gihugu kugira ngo igihugu cyabo kigire amahoro. Ntimukabyibeshye ibyo ngibyo. Ntawe ubatekerereza wundi, ntawe uraye adasinziriye Kinshasa ngo bari abanyarwanda nyabunne ngo ntibapfe ngo babeho. Ntawe abe n'umwe. Nitwe tugomba kwitekerereza, ni bene wacu bagomba kwitekerereza, n'abacu bagomba kwitekerereza. Nta kundi niko bimeze. None rero abanyarwandakazi, ibihe turimo ntabwo byoroshye. By'umwihariko impunzi ziri muri Kongo zirampangayikishije kuri iyo ngingo. Mwicare mukore utunama, mutekereze muti ibintu padiri kuvuga biramutse bibaye ibyo twabyitwaramo dute. Naho twaba dushyize abagore n'abana cyangwa tubarekure babifatira urugendo bajye mu bindi bihugu. Abashoboye kujya mu Rwanda bagende, abadashoboye kujya mu Rwanda bigendere mu bindi bihugu nk'uko abantu bagiye bagira. Tube dutegerereje yo ko ibintu bihinduka iwacu. None se abiyemeje kuguma hano tuzirengera gute? Tuzabaho duti? Intambara niziramuka zubutse zo kwirukana abanyarwanda tuzabyitwaramo dute? Ubwo zitaratangira, nyabone ibyo bintu mutangire mu byibazeho. Ntabwo mbivugiye ubusa, ntabwo mbivugiye kubarangaza, ntabwo mbivugiye kubatera ubwoba, nta nicyo byamarira, ariko ni uguteguza rya gihanuzi rwose kugira ngo ejo bitazadutungura nk'uko ejo bundi byatunguye ba Wilson bakabahatikirira bakahashirira. Ubwo rero isuna nshatse nanahagararira ahangaha, kereka niba hari abavandimwe bari kumpa amakuru muri comments, wenda takaba ariyo dusuzuma tukareba. Ariko ubundi mumenye ko ndabisubiramo inshuro nyinshi, politike mpuzamahanga kuri Kongo yahindutse, politike mpuzamahanga kuri Kivu yahindutse, politike y'Amerika kuri niya Kongo kuri Kivu byahindutse, politike mpuzamahanga ku Rwanda yahindutse, kubera ko ubutegetsi bwa Paul Kagame finish, bagiye kubukuraho rwose no ku ngufu. Ibyo mbibabwire kubera iki? Amakosa yabo kandi bagiye kuzira Kongo. Myaka yabo irarangiye, yarangiye. Ntabwo bazabikora ko badukunze, ntabwo bazabikora ko bakunze abanyarwanda, ko bari barambiwe, ko bari bananiwe kuyoborwa na Kagonyori. Ntabwo ari cyo babikoreye inyungu zabo gusa, inyungu z'ibyo bihugu by'ibihangange, inyungu z'ibihugu duturanye nazo zibaho. Ntabwo babikoreye gukunda abanyarwanda, babikoreye ko Kagame ararambiranye n'ubutegetsi bwe, ararambiranye muri kara karere. Uko turambiye nk'abanyarwanda bikubye 5 abakongomana yirwa yica nta naho bahuriye. Abarundi bo babicecekeye, ariko arabogoje nabo babonye urwaho, nabo bakwirengera bakwihagararaho. Uganda sinzi ikitekereza, Kagame arabizi kundusha, atarapfa nanone. Bavandimwe turabyumvikanaho. Icyo nifuza nuko ibimvuze bitababyo, nuko nifuza ko rwose aka kaga katakongera kutugwira, ariko ntiriwe mbabeshya, biri mu nzira. Reka twirebere comments niba hari abavandimwe bafite icyo bashaka gutanga cy'igitekerezo. Yego, komera muvandimwe padiri, uyu munsi nabonye indoragura mayugi
zihahamutse kubera ibyo uvuga zibeshya ngo bagufashe. Urakoze cyane Kayumba. Hari amafoto yakwiriye kandi kuko hari abantu bagiye bantelefona banyandikira banyohereza amafoto ndimwe amapingu bagera none baca umutwe wanjye batereka ku gihimba kitari icyanjye. Tekinika ryo mumaze kumenyera ko barishoboye ngo ndi i Kigali ngo baramfashe wenda barabirota bakanabyifuza ariko Imana ntabyirabaha. Uretse baramfata n'umujura baramfata narabishe ndumwicane nkabo baramfata banjyana he narabwiye ngo ngenda shaka kwizana mu gihugu baratusunya barafunga amarembo ndamanuka ndege indege ngera na Yobe ndi kumwe na Dina n'umwana vice general ura general ndamusoza ahubwo ndasoza general rwose twari twajyanye hariya yari ifite amezi 6 gusa ariko yateye inkotanyi ubwo twari kumwe na Venandi dufite Nairobi batublokira aho ngaho tuvuko twagenda buke na Dina araza twongera dufata urugendo batublokera ubuse none badufungure bakarako tutisana barinda badushyiramo amapingu y'amahimbano kubera iki bandukuye inkuru ndende mu gihe babeshya gusa ni uburenganzira bwawe bira n'ibintera ubwoba bajye bavuga ibyo bashaka nanjye simba naboroheye ngeze ko manafashe isaha yose yo kubavuga nanjye bambuze mujye mubareka bamvuge banduke bashyireho ibyo bashaka ntacyo bintwaye niba bashaka barashushanya bashyizemo amapingu dore ndi muzima nta mapingu mfite abanyarwandakazi nta kibazo mfite rwose uriya muvandimwe bavuga ngo nintoragura amabigi nyine ariko urabona biba byaziyobeye ngenda azana ibitekerezo aho baje ngo tujye impaka z'ibitekerezo bakaziramo amapingu y'amahimbano ngo bamfashe ntawe muzankura Nyagasana arandinze ndacyari mu butumwa kandi igihe cyane nikigera cyo kurangiza ubutumwa ubwo Nyagasana azandekura nyine nkomeza urugendo aho abandi barakomereza nta kibazo rwose ariko kugeza ubu ngubu abanyarwandakazi ntacyo mbaye ndi muzima ndi mu butumwa simbaho mu bwoba Nyagasana yanyambitse imbaraga zituma nge ntabwo n'umunyabwoba ibyo ndakibabwiye Kagame duteye ubwoba aratumaze tugize imbwa ariko nge Nyagasana kurikira ndandokoye ntacyo ndumutaripfana ntacyo natinya kuvuga nakibonye murajya munyihanganira ahubwo zigaye mvuga menshi cyane muri iyi minsi ningira ibyo nibeshya nzajya mbikosora ni dukosorane twumvikane tujye impaka nta kibazo ariko ntabwo bafite nta abo rero bazana ngo amapingu ngo bayashyizemo nababwira iki bagerageza urakoze Kamisi kubinyibutsa hari abampamagaye barenga 10 bambwira ati urahari uri guhumeka ati Imana ishimwe turakumvise ndahari rwose ndahari wese bira nibihuha ni rya tekinika ryabo batwereka Kagame ngo ariho kandi atariho bakamushushanya bagashyiraho amavideo y'amatekinikano ntimwabonye ko bashaka kwitekinika dore bari bemeje ko ari ngiye uri ufunze aho bari umwe wanyandikiye mu gitondo ambwira ati padiri ntago ari bafashe ko numvijwe ari iryawe nyine baragenda bagakatagura amavideo ngiyi bagakuramo ijwi ryacu bagashyiraho amafoto bashaka bagakora video ukagira ngo umuntu bamufashe koko ubwo rero nagira ngo mbwire bariya bavandimwe bari bagize impungenge ko aricyo naba nabaye ndi muzima rwose wese ntacyo mbaye nta kundi nta nubwo banteye na busa kandi gafite n'umutekano isugize ngo aho mbaho ntibandindira umutekano barawundindira ku buryo buhagije nimugire ngo ntango ni ibintu by'imiteto mfite faveur idasanzwe aho tuba babaza abo turi bo babazi icyo duharanira ibyo ndabivuze nta nibangari birimo igihugu ndimo ni igihugu cy'Ubufaransa igihugu cy'Umufaransa kirindira umutekano abaturage bacyo nanjye ndumwe muri bo ku buryo buhagije ariko twebwe babazi ko ari doragura amabigi zishobora no kuguhohotera baduha no ubwasisi bakagira akantu bongeraho kugira ngo bakushireho ijisho barebe ko ntacyo wahungabanyeho ibyo nabyo ndababwiye kandi nta nibanga ririmo izo ntore rero zinshaka zizaze tuganire zizaze kunsura ntacyo ubwo zizasanga zizamenya wenda ko mfite n'umutekano nta wamenya ndabibabwiye ndawufite rwose ndawufite urakoze rero Kamisi Kayumba kuba wibukije icyo ngicyo abandi bavandimwe batanga ibitekerezo Ashanti nge ndi kumva umuzuka mbere wese Ashanti uwo muzuka mbere ndi kumva wacu kumwica byazanye umuriro utwika ubwonko bwa Rusuferi nabonye ifoto ya padiri ngo bamufashe mpita mpahamuka uwo ni James n'inshuti yanjye James Zanzimana ngo nabonye ifoto ya padiri ngo bamufashe mpita mpahamuka nsomye inkuru nsanga sibyo bavuga mpita mbyina urakoze James wewe uri inshuti yanjye tuzahura ntacyo nzabahumura ntacyo bazadutwara mugani wa Kizito ngo tuzakomeza dukorera u Rwanda ntabwo ucyo bazadushoboza nibyo murakabaho Andre urakoze reka mfate ibyicaro imbere Mushambo I started yego ninde gutanga ikindi gitekerezo se
turabasuhuje ntumwa y'Imana perezida nyaperezida oya perezida nyaperezida ntabwo ari njyewe Afrika na perezida nyaperezida ni barafinda mu musuhuze kandi arakomeye nawe bameze neza wari gukira ya imitindi bamuteye kandi nakazina bwite nakabarafinda perezida nyaperezida kubakurikira live twe tubyemera sinzi impamvu David kudukurikira live ntibyemera mwibuke gukanda kuri subscribe no kuri cyangwa kuri sabone no kuri kakayogera rwose ntabwo byagombye kwanga mubishishikarize n'abandi tukandaho turi benshi bifite akamaro ariko bitanatuma mukurikira live nyine ntimufate video gusa zarangiye iyo urabone ukakanda no kuri kakayogera ikiganiro kiteguwe urakibona live twajya live ugahita ubibona nuko nguko bimeze nyabune mubikore bizakunda wowe Isaac uri kuvuga uti ariko buriya mubona abantu bazongera bakiyumvanamo n'iyo ubu butegetsi bwa Kagame bwavaho urabaza ikibazo cyiza cyane muvandimwe urabaza ikibazo kigize twarakomeretse bihagije urwikekwe rwageze kure ariko ndababwiza ukuri byose biterwa n'ubutegetsi bubi umunsi twabonye ubutegetsi bubwira abanyarwanda ati nimushyire umutima mu gitereko nimutuze ntawe uri burenga uzongera kurengana ku bwoko kubera ubwoko bwe ntawe uzabuzwa imitungo ye kubera ubwoko bwe ntawe bazataka kubera ubwoko bwe ntawe uzacishwa bugufi kubera ubwoko bwe ureke uzajya kureba ubone abantu batangiye kongera kwiyubaka kubera ko hazaba haje ubutegetsi bwubaka abantu ubu ngubu ikibazo nuko dufite ubutegetsi budusenya leta irahura abaturage bakifata kwitamata buriya noneho n'ibiki bari kudupangira buriya barasohokana yihe migambi mibisha urabyumva igituma abaturage bacika intege ariko niba bafite ubutegetsi bafite umuperezida bakunda kandi nabo bakunda batekereza ibiri byiza bafite guverinoma ibatekerereza imishinga myiza yabagira akamaro bafite inteko ishinga amategeko ibashyiraho amategeko abafasha atari ayo kubakandamiza no kubambura ibyabo abaturage kongera kwiyumvanamo ntibirenze imyaka 5 manda imwe y'imyaka 5 ibintu biba byasubiye mu buryo ibikomere byo ntibikira vuba uwapfushije abantu ntabwo bazuka uwahemukiye undi bifata akanya kugira ngo biyunge bigorore ariko birakunda nibura abantu bararyama bagasinzira kuko babazi ko bafite ubutegetsi bubarengera kuko babazi ko bafite ubutegetsi bubatekerereza ibyiza noneho hasigaye abakagenda basuzuma bavura abarwayi buke buke ukagenda utuza buke buke ushira impumu imyaka 5 ya mbere ya manda ya mbere izajya gushira abaturage barashize impumu buri cyo uzareba bizakunda rwose nugira ubwoba bura ubutegetsi bwa Kagame nibuvaho nicyo kiganiro nabagirira bagiye kudufasha kubukura kubera iki ntabwo bagiye kudufasha kubera ko badukunze bagiye kudufasha kubera inyungu zabo kubera ko ubutegetsi buhemukira abandi muri Kongo bubabuza kwikorera imishinga yabo bubabuza ubungubu bugiye kubabuza kwicukurira amabuye yabo mu tuzo bagiye kubirukana kandi ntambara zatangira muri Kongo urangirira i Kigali negeze kubibabwira ibyo bintu uretse ko n'abahanuzi babivuze indege zizajya zituruka mu mahanga zize kurasa mu Rwanda i Kigali zirasa zirangotanye ibise kugira ngo biratinda mutegereze murebe zizaturuka mu mahanga muzabona helicopter zuzuye ikirere zikurasa ingotanye mo hari kubera kutumva bari abantu ntibumva barayoborwa n'umuntu washiriye ubwonko mu mutwe bose bagashirira ntibumve kubera kutumva bagiye kudukururira akaga gakomeye batume baturasira igihugu batume badusenyera igihugu kandi abo bantu solution igisubizo kiri ahantu hamwe gusa kiri imbere mu Rwanda buriya bafunguye amarembo abanyarwanda bakongera bakicarana bakivugira ibyerekeye kubaka igihugu cyabo bakivugira ibyerekeye ubumwe n'ubwiyunge ntawaza kuturasa bo bahugiye mu kujya kumena amaraso hakurya ngo bari gukurikirana ngo abanyarwanda bari ngo bajye kubarasa bakarasiramo n'abanyekongo bagasahura n'imitungo yabo nibyo bigiye kubakururira ishyano ariko bari kururira n'igihugu cyacu cyose njyewe mfite ubwoba ko abanyekongo bazatwanga ku buryo nibabona urwaho bazamukana amasuka n'imihanda yacu bakayihinga kugira ngo kuko bazi ko ibintu byose dufite mu Rwanda n'amazu twiyubakiye ku cyuya cyacu ariko Kagame wabiduhaye kubera ko yagiye kubisahura muri Kongo ntabwo bazi kubitandukanya cyane si benshi bazi kubitandukanya ibyo rero binteye impungenge rwose ko abanyekongo bazatwihimuraho bakajya bazana amasuka bagahinga n'ikaburimbo ryacu kugira ngo baduhemukire nk'uko twabahemukiye ubwo diplomasi wenda izagira icyo ikora tubigishe gutandukanya abaturage na Kagame na politike ye uretse ko bitoroshye ndavugiza ukuri reka dukomeze twumve ibitekerezo bavandimwe ariko tugiye gusoza Marine yego ndakubwiza ukuri nta na rimwe nyansiba aho uyu ni intwari uri kwivugira uko atekereza ibintu okay
gusa bimaze kugaragara ko padiri amereye n'abagatsiko k'amabandi y'abicanyi bishe kugeza yabona inshuti yanjye Kamisi uri kubivuga yego Kamisi wakoze erega tuzatsinda mu izina rya Yesu nibyo kabisa tuzatsinda mu izina rya Yesu twahageze turabasuhuje Kagame umuvuzeho iki wowe Kagame afite ibyihebe by'abaryoko bakoranaga nabyo bigombe byishyure amaraso byahoraga binywa ruwi nukuri ibingi buvuga nibyo amaliste mwabonye ko yatangiye gukorerwa abanyarwanda bese amaliste yatangiye gukorwa kubo urira tribunal yo muri Kongo izabaza muzareba abanyarwanda bariho bari abaryoko kuri kuvuga nyine biravyebe by'abaryoko nabyo biri kuri liste ndazabura nabo birenganiramo bakajyamo kandi ntaho bahuriye nabyo ariko amaliste nayo nkarya mu Rwanda bari gukora cyangwa bamye bakora amaliste nabari kubakorerwa muri Kongo nako mu rwego mpuzamahanga ngo rw'abantu bagize uruhare mu guteza akaduga no kumena amaraso ari ega turi kujya mu kaga kubera uko Kagame yayoboye mu buryo bw'ubwihebe ari ikihebe amavu n'amavuko twatangiye kubavuga amateka ye tuzayakomeza ejo bundi yayoboye mu buryo bw'ubwihebe amena amaraso y'abandi agira ngo nayo matungo ari kumena uretse ko n'amatungo utamenera amaraso kuriya s'abanyarwanda yicaga yishe n'abanyamahanga yafatanyije rero n'abari abaryoko yategekaga bakamwemera nk'uko kuri kubivuga byihebe uburundi byo bigiye kutugaruka murebe nta muntu ushobora kumena amaraso angana kuriya miliyoni 6 miliyoni 8 z'abantu ugakerera nk'ukerera amatungo ukagira ngo bizakugwa amahoro uburundi byo bigiye kutugwa ku mutwe reka ndeke kubatera ubwoba cyane abanyarwandakazi ariko namwe muzi ko bizatugaruka byanze bikunze umunsi umwe ngaba nagira gusanga mbabwire ko politiki mpuzamahanga yahindutse ntimukomeze kugumana mu mutwe ngo Kagame baramukunda ngo baramushungo baramwifuza ngo baramushyigiki byararangiye uretse ko napfuye ariko byararangiye nta nubwo biteguye gushyigikira nugeze kumva abantu muri Israel bavuga nta ngo regime yari ishingiye ku muntu umwe ngo n'abazamusimbura ntibakeneye ko baguma muri bari abantu be narabyumvira amatwi yanjye muri bari abantu be ntabwo bashishikajwe nta gihugu gishishikajwe nuko asimburwa n'abantu bakoranaga aya matwi ibi bikoko mubona byiyumbiye iyo mvugo bituma mpita ncana utunyenyeri tundi tubiri ku maso ndavuga ndi igihe cyageze ababivugaga bafitiye icyizere gikomeye ko bari kuvuga ibyo bazi ntereye ayo maso nashyizeho n'inyenyeri hakurya nsanga aho ibintu byararangiye nitwe tutarabibona turi kubibona nyuma y'abandi banyarwandakazi mwikomeza kuguma mu gihugu Kagame arashyigikiwe cyane bazakomeza twice byararangiye n'abandi bashaka gukora revolution mu gihugu ni igihe cyabyo muhaguruke hakiri kare n'indege z'amahanga zitaratangira kuturasa bagira ngo dushigiye Kagame twese niduhaguruke twamagana kuyoborwa n'umurambo tuvuge ko n'uwo muntu yapfuye abamushaka bazajya kumureba ikuzimu barakikuza no kuturasa baduhora ubusa abamushaka abo bamukoresheje cyangwa bazajya kumureba ikuzimu yaragiye abo baryoko nabo bazamukurikire cyangwa bihishe barebe iyo bajya bazajya kubashakira ntibagombe kuza kuturasira abana i Kigali cyangwa se babarasa muri Kongo badafite aho bahuriye nabyo bazira ibyaha batakoze ngayo nguko reka mbashimire ko mwaje muri iki kiganiro tuzakomeza urugendo rw'impinduramitegekere ubutaha kuwa mbere no kuwa kabiri kuwa kane no kuwa gatanu tuzakomeza ibindi biganiro ariko mbashimiye ko niba mushobora kumva ijambo rimwe muri iki kiganiro dukoze cy'isaha irenga nimumenye ko politiki mpuzamahanga kuri Kongo no ku Rwanda yahindutse ko ibintu bigiye guhinduka bishobora no kuvamo intambara iyo ntambara bariyo dutangira kwitegura iyo ntambara izaba ari ukwirukana inkotanyi ariko twese dushobora kuyigwamo kuko twitwa inkotanyi zo kwa Kagame twitwa abantu ba Kagame icyo nicyo tugiye kuzira none kuba twarayobowe nawe nabyo tugiye kubyishyura akaba ari nayo mpamvu revolution yagombye kwihuta vuba bikagaragara ko abanyarwanda bari kwivumbura batemera ubutegetsi ko bari kwitandukanya n'uwo Kagame n'izo nkotanyi wenda byatuma abantu bashaka kutugirira nabi batekereza bati yewe abanyarwanda bose si Kagame dore bamushyize ku ruhande wenda nicyo cyadutabara murakoze mwese Imana ibampera umugisha murara haryana turi kumwe 100% agafirimbi ka revolution ntimukibagirwe mu gihugu izo nkotanyi zibarenganya zaba inkotanyi nkuru zaba dukotanyi duto guhera kuri Mutwara Sibo mudugudu na mutekano na gitifu w'akagari na Seduwe na gitifu w'umurenge mutuvugiriza ifirimbi izo nkeragutabara ziza kubahungabanya muzivugiriza ifirimbi abo bapolisi ndiscipline batari babandi bagendera ku mategeko mubavugiriza ifirimbi abo basirikari b'indiscipline bajya gufata abagore ku ngufu mubavugiriza ifirimbi revolution y'ifirimbi ni ya yindi ya Kizito Mihigo ishaka u Rwanda rukundana idashaka u Rwanda rw'urwikekwe u Rwanda rwubahiriza uburenganzira bwa kiremwa muntu aho u Rwanda rufata abagore ku ngufu rwambura abandi byabo urwo Rwanda dushaka turarucengeza muri iyo revolution duhagurukire kwiharanira kandi tuzarugeraho cyane ko n'amahanga yahagurukiye ubwo butegetsi imiti ikoranye muzongere mumbaze ku itariki ya 31 z'ukwa 12 kuko padiri nta cyabaye murara haryana murakoze cyane